Tech Studio. Ubu ngubu rero uyu munsi icyo nateganyirije kwiga ni uburyo wakora icon zawe ukazikaba nini, ukayiha ubugari bunini cyane, ku buryo wenda waba ufite screen idakora neza, icon yawe ukayigira nini, ukajya uyikandaho ukayikoresha byoroshye. Reka mu nkundire dutangire. Yes, uraza muri telefone yawe, uze kuri Play Store ngaha. Yes, uzaza wowe usearchinge application yitwa Giganticon gutya, Giganticon uku. Uzaza usearchinge uku. Yes, ndakeka wahabonye. Nurangiza uyisearchinge. Yes, izahita iza bakwereke uburyo ukoramo. Dore ibyo ukora ni iyi. Nurangiza uzayifungura. Igikora ko nari narayidownloadinze, iri open. Noneho icyo uzakora, uzaza niba ku install ni your phone, uzasohoka hanze uzasanga irimo. Yes, dore ngiyi, itazakugora, iyi niyo uzaza ukoreho ifunguke, ukande OK yemere. None icyo uzakora, uzaza hano muri screen yawe, ukozemo urutoki cyane hafunguke, ukanda ahanditse Widgets. Aha niho uzakora. Aha nta telefone itagira iyi Widgets. Then uzayikoraho hafunguke, uzamanuka uzayisanga hano muri Widgets, uyikandeho. Uku niko bizamera. Yes, izahita ifunguka. Noneho bitewe na app ushaka kugira nini, ukayiha ubugari runaka, uzaza uyihitemo. Urugero ka duhitemo ino, hitemo Gmail, izaza muri screen yawe. Yes, wayibonye uku ihise ingana. Yes, nguku ihise ingana. Ubu nibwo buryo nabateganyirije. Yes, kanongere mbahe urundi urugero. Uzagaruka wongere ukande, ukore muri screen yawe cyane, ukande kuri Widgets, ujye kuri Giganticon, utegereze ifunguke. Yes, urugero nka calculator nyikoreho, izahita iba yagezeyo ari nini. Mwakoze kubana nanjye kandi mwibuke gukora subscribe. Amahoro y'Imana abane namwe.